Sawe. Namu. Amakuru. Ni meza. Ah, nagarutse. Wagarutse ngwino tuganire rero. Naje. Ibibazo bite se? Ni sawa sawa. Ah. Imana ishimwe. Himbazwe rwose. Ntabwo ari Yesu ashimwe. Na Yesu ashimwe ushatse wayishyiraho. Oya, ndagira ngo twongere kubiganira. Bashyiraho kamera. Bashyiraho kamera. Ntacyo bayishyireho. Bayishyireho kamera, shyiraho twongere dukore cya kiganiro mpaka cy'uyu mugabo. Bicare kanze nkuzane akandi gatebe. Bo biragenda ariko. Bo biragenda. Natwe twari turi aho. Umwami Yesu aradukomeje. Wayaseka. Nuko. Ajya kuva pasiteri. Muri quartier. Sasa bakerewe quartier. Wa quartier. Ariko reka wenda tuvuge ibintu bijyanye n'uko Allah Imana ibibona. Bavandimwe, buriya ari ukuntu abantu tuba tubiganiraho abantu babona uko bisobanuka. Nagira nkubwire ko warambwiye ngo Yesu ni Imana. Ni Imana. Twambwiye. Ni Imana. Ni Imana ahubwo. Reka nguhe umunota umwe cyangwa ibiri usobanure ukuntu Yesu ari Imana. Umva nkubwire impamvu Yesu ari Imana. Yego. Ubundi ijambo ry'Imana ntiwemera Bibiliya se? Ndemera. Ahubwo ndemera. Ariko njyewe nyoborwa n'igitabo gitagatifu Qur'an. Ariko byo muri Bibiliya nabyo wabimbwe nkumva ari umurongo usobanutse nanjye nabwo nti. Umva nkubwire. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo mbere na mbere hariho nde jambo. Urabyemera? Ndabyemera. Kandi jambo uwo yahoranye n'iki? N'Imana. N'Imana. Kandi jambo uwo nguwo nawe yari iki? Yari Imana. Nta kintu na kimwe cyaremwe kitaremwe nawe. None wahakana ute Yesu ko atari Imana? Urakoze cyane. Reka rero ngiye ngusobanurire, uri umupatikoti. Ntabwo Yesu ari Imana. Yesu burya ni intumwa y'Imana. Yesu ni umuntu. Yesu ni umuntu. Oya. Yesu ni umuntu. Reka nkomeze mbikwereke ukuntu Yesu ari umuntu. Yesu nagira ngo nkwereke umurongo muri Matayo 10 umurongo wa 10:32. Yesu ngo umuntu wese ngo uzampamiriza imbere y'abantu nanjye nzamuhamiriza imbere ya Data uri mu ijuru. Yesu yaba ari Imana kandi akaba ari kuvuga ngo hariho undi Data. Gashoboka. Umva nkubwire ukuntu Yesu ari Imana rero. Nuko mu bintu byose byaremwe Yesu nawe ari hehe? Ari mu ijuru. Nta kintu na kimwe rero cyaremwe kitaremwe nawe. Oya, ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana, Yesu Imana irategeka bigakomera. Nicyo Imana ukurema kwaje kurema kw'abantu bugeze mu gutatu. Imana iravuga, yamara kuvuga ibyo bintu bikabaho. None reka nkubaze, ari Yesu na Adamu ninde wabayeho ku buryo butangaje? Ari Yesu na Adamu umuntu abayeho ku buryo butangaje. Ninde? Na Adamu. Okay, Adamu. Kuki se tutise Adamu kariwe Imana cyangwa se ko twamwise umwana w'Imana? Reka nsome uno murongo wumve. Oya, impamvu mva nkubwira impamvu Adamu yabayeho ku buryo butangaje. Murumva? Nuko oya turi kuri Yesu. Turi kuri Yesu. We Yesu mwambwa ngo ni Imana. Nayo ngo ko Yesu atari Imana, ari intumwa y'Imana ahubwo y'umuntu. Soma hano Timoteyo wa mbere, sibyo? Timoteyo wa mbere umurongo waho wa 3. Umurongo wa 2, umurongo wa 2 igice cya 3. Hano Imana yatubwira ngo ibyo nibyo byiza byemerwa imbere y'Imana umukiza wacu, ishaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri, kuko hariho Imana imwe. Hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu, nawe n'umuntu, ariwe Yesu Kristo. Umubwire impamvu. Ase Yesu atari umuntu. Banza reka nkubwire impamvu Yesu ari Imana. Ni ukuvuga ngo uyu murongo urawemera? Uyu murongo ndawemera. Ndawemera. Ariko impamvu Yesu yaje mu buryo bw'umuntu ni uko yavukiye ku muntu n'ubundi. Yego. Nuko yavukiye ku muntu. Noneho ubundi ni Imana yihinduye umuntu. None se Imana yihindura umuntu ite? Twasanze ko Imana ari imwe, umuhuza uhuza abantu n'umuntu ari Yesu Kristo. Yesu reka nkwereke. Yesu Abantu bamwibeshyaho cyane. Yesu ni intumwa y'Imana. Kubera ko Yesu ari intumwa y'Imana, yaje ku isi, yavutse nk'uko abandi bose bavuka. Yabyawe nk'uko abandi bose bagira gute? Babyagwa. Bamutwita amezi 9. Rero buriya Yesu ngo ku munsi w'imperuka azaza yihakana abantu bose bavuga ngo haje umuntu aramubwira ati: "Mwigisha mwiza, ngo nkore iki kugira ngo ndague ubugingo buhoraho?" Yesu aramubwira ati: "Unyitira iki mwiza, ko mwiza ari Imana yonyine iri mu ijuru." Ibyo se koko urajya kuvuga ko Yesu ari Imana bijyanye? Umva nkubwire impamvu ya mbere. Nuko uyu Yesu, murumva, yavutse mu buryo butangaje. Oya, avutse mu buryo butangaje. Dore nkubwire impamvu avutse mu buryo butangaje. Wowe bagutwita amezi angahe? 9. Yesu bamutwite amezi 9. Ubwo se na Yesu ni munganya? Yesu aho uburyo yavutsemo, uko umwana avuka, ntukuzi muri Umunyarwanda. Ndabizi, ndi Umunyarwanda. Yesu siko yavutse, ahubwo ijambo ry'Imana niryo ryakoreye muri Mariya. Imana iramubwira iti: "Wowe Mariya uza." Marayika Gaburiyeli yabwiye Mariya ati: "Wowe uzabyara umwana w'umuhungu, uzamwita Emmanuel." Imana ariyo Imana iri kumwe natwe. Aha, sawa sawa. Nicyo kintu rero, nicyo kintu nge ndi kwemeza yuko Yesu ari Imana. Yesu uzi ko Yesu buriya atanarema. Yesu ntiyarema. Yesu impamvu yarema dore ngiyi. Ikindi rero nshaka kukubwira cya nyuma kugira ngo tujye no mu bindi. Kuki muhura n'umuntu, urugero, uraje urasuhuje ngo Yesu Yesu ashimwe. Ibyo bintu mubikura. Nyereka umurongo uvuga ngo Yesu nashimwe. Impamvu tuvuga ngo Yesu ashimwe ni nkuko wagenda ukabwira umuntu ngo amahoro y'Imana. Aha, amahoro y'Imana. Dore indamutso nziza. Imana intumwa yatubwiye ngo inzu yose muzaza mwinjiramo, inzu yose muzaza mwinjiramo, muzaze muvuga muti: "Amahoro y'Imana abane namwe." Niba harimo abanyamahoro, icyo gihe amahoro azagira gute? Azabagarukira. Niba nta harimo, niba hatarimo abanyamahoro, ayo mahoro azongera gute? Azongera abagarukire. Ariko ntacyo, reka ngo rero muvandimwe, ushaka wayoboka Isilamu, ukayoboka Imana. Umva nkubwire impamvu ntayoboka Isilamu. Isilamu ni nziza rwose pe, ariko kuba mutemera Yesu. Yesu turamwemera. Abantu banabigira, Yesu turamwemera. Yesu mwemera ko ari intumwa y'Imana. Ibyo ndabyemera rwose. Yesu ni intumwa y'Imana. Buriya Yesu, usibye ko twebwe haso intumwa y'Imana Muhammad niyo yasoreje izindi ntumwa, ariko Yesu rwose na Muhammad baba bari kumwe. Ariko burya Yesu yatumwe ku miryango 12 ya Israheli. Imiryango 12 ya Israheli urayizi? Ndayizi. Yesu rero yatumwe kuri iyo miryango 12 ya hehe? Ya Israheli. Ubwo rero muvandimwe, warusanze ngiye, ariko uzagaruke. Nzagaruka, noneho tuzaganire nkwereke ko na Yesu tuzaganira ku misengere. Uzi ko buriya Yesu yari umusilamu? Uzi ko Yesu yari umusilamu? Oya, icyo cyo nanone urakibeshya. Oya, reka nkwereke ko Yesu yari umusilamu. Ubundi Yesu, mba nkubwire, Yesu we yaje kugira ngo abantu bo muri iyi si babone ubugingo. Ntago yaje ari umwadeperi, ntiyaje ari umuyisilamu. Oya, sigaho. Reka nkwereke Yesu ukuntu yasengaga, nibyo bikugaragariza kuko yari umuyisilamu. Mariko umurongo waho wa 8:32, nuko Yesu ari kumwe n'abigishwa be. Umva ko Isilamu, Yesu ari kumwe n'abigishwa be, abwira Petero, Yakobo na Yohana basigaye hano, baragenda n'abandi. Yesu igikombe kimaze kubonera, murabizi. Nuko Yesu yigira imbere ho hato, yubama hasi arasenga n'abakibubama. Umva nkubwire ikintu cya mbere. Ubundi kwicisha bugufi ko mu mutima. Oya, muramenya kwicisha bugufi. Reka nkwereke kubama. Reka wenda reka tuzana hano, muravuga ngo pfukama, urugero pfukama, simpfukamye, haguruka, simpagurutse, ubama, sinubamye. Ibyo rero ni mu mutima se, ni bya ngo kwetura inkweto zo mu mutima. Ese mu mutima habamo akamambiri? Umubwire pe, ni ukuri kumana nkubwize ukuri. Yesu niwe muntu wa mbere abaho. Yesu kubaho kwewe ubundi muri makeya, uyu Yesu murumva. Yaje aje kureba ba bantu baruhijwe n'iki? N'ibyaha. Nibyo rega, Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya ku Mana atamujyanye. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko imirimo yawe, nugendera muri gahunda ya Yesu, nusenga Yesu nk'uko yasengaga, nubama nk'uko Yesu yubamaga. Yesu, Luka 2:21 handitse ngo nuko iminsi 8 ishize Yesu arakebwa, bamwita rya zina ryari ryarahanuwe na marayika. Nukebwa nka Yesu, ibintu byose ukabijyana nka Yesu, izaba ikiraro kikugeza Dore ku gukebwa Mana. Yesu yavugaga ni ukukebwa ko mu mutima. Zana ngukebe. Oya. Shakira. Ubabwire haya, Kameramani, shakira urwego ngukebe mu mutima. Ubabwire, oya. Oya. Bazireka nkubwire. None se kuki Imana yabwiye Aburahamu ikamubwira ati nzakugira ishyanga? Murumva? Yego. Ni nk'uko buriya natwe dufite buriya Yesu, ni nk'uko nawe yaza akavuga ati byibuza mwana wanjye nzakugira ishyanga. Reka nkwereke Aburahamu, haranditse ngo uwo murongo handitse ngo Aburahamu Imana imuha imisezerano, yaramubwiye ngo yewe Aburahamu n'abagukomokaho bose bazakebwa akashishwa k'umubiri gabo wabo, niryo sezerano nguhaye. Ahubwo Aka. Kameramani, kuraho ntacyo.